mambui tu ma viva ho. Easy mambu kurira viva ho. Ia kure mnye ni easy mambu. Jawi hanga ni mani easy mambu. Easy mambu itu ma viva ho. Easy mambu kurira viva ho. Ia kure mnye ni easy mambu. Jawi hanga ni mani zimambu. Wahuye na bdi shimu buzima bgawe. Urababa harachame. Ako nadi. Uziko tuvindimu. Ariko nagukiniye diru wanga icamo. Urangije wanga kumpereza ibyanjye. Sí, más de mis hijos, manga y sola vez, tú sabes, a dicho no debes ocupar. ¿Y qué? Fitinzu, harahi, das a cuiguha, ubi va yemo, morí y mis hijos de mirar. Un varero mubgir. Nuta bikora byihuse ngakomeza gukubitika hanze utampereza ibyanjye uraza kubona amaraso yanjye uraseka nari bi yakuremye mizi mpamvu jawi hanga ni mani zimambu eka gushidi kanyamo vandimwe mijuru ha rimana wama senjesho yabana ayo mite sam bring karim ah Gracias.
Umura mwana wanjye nuti kuko ndi kumwe na numuhanuzi nohereje umwize Marina kwaririye wisi ibyo kera biki reka tuyasenge mana tuyasenge imbabazi Yesu kumvuke Yesu shangishimane urumuntu komera izimamu kurira bibaho mfite umugambi mwiza kuri wowe yakuremye n'izima izimamu yakuremye murakoze kutwakira Mwuka w'Imana yantumye hano ngo mutumikire inzozi umaze iminsi urota zigiye kubimamo Amen Nuko uzabyuka umumayika zayora intambwe zawe uzahura n'umwana mu nzira azaba ari uw'isezerano Amen Ese nzamumenya gute Numubona uzasitara imvura izakuba imirabyirabye inkuba zizakubita okay ko nta bushobozi mfite se nzamufasha gute ntagakeneye ubushobozi bwawe uwiteka niwe bushobozi bwiwe nuzige nari nk'umukozaho amazi kuko umwana atonyijwe n'ubwoko bw'Imana ntabwo nzabikora sinzigera mumwe naho amazi Mamvu ituma bibaho